Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe wowe udahwema kubana n'umuco wacu TV hamwe na radio televiziyo Nuru ya Mashariki. Turi mu ijoro cyangwa se umugoroba bitewe naho umuntu aherereye ku itariki ya 29 z'ukwa gatatu 2025 tuje mu makuru yacu yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Sentama uraho neza? Uraho neza mushakamba ndakomeye. Turashima Imana rwose. Ni byiza cyane. Reka twinjire mu makuru yacu. Nahoze mbona ibishyushye hakurya hariya ibiturika byarushijeho guturika. Mwibanga ndabyita nko mwibanga ntango bikivuga cyane ko niba ari uko biri mu mashyamba. Kuba bitavuga cyane hazamo izindi mpamvu. Buriya ahantu bageze Yego network iboneka buke. Iboneka buke kugira ushobora gushaka umuntu nk'iminsi 3 igashira. Ukabona ntumubonye. Bitewe nuko nta network ibayo. Yego. Nuba rero kugira ngo uzamenye amakuru yaho biba bigoye. N'abantu bari bakugezeho bataboneka buri mwanya mu kirere. Bikarangira ariko abonetse yaza nijoro tukayakora, yaza ku manywa tukayakora nk'uko tuyagejejeho dukerewe. Saa iyo yose. Niyo byaba na saa 6 z'ijoro, niyo byaba na saa 8 tukayakora. Ngo kabirigi yashize. Iki? Kabirigi we yarangiyeho. Mushakamba barabeshe ngo hari habayo abigisha. Ba instructors kandi bakorera ikintu aba instructors. Yego. Ariko no wajya ukumva iwarikare nyirizina haguye mu Birigi. Imihanda ya warikare yuzuye imirambo y'abazungu. Ukibaza se noneho ko babeshaga ubu ahaguye ate hariya. Bikakuyobera. Bibaye nk'ibyaba bacanshuro. Ubwo rero urumva ko bamaze iminsi barwana hariya mushakamba na ziriya drone zahaze bavuze ko ari izabo. Yego. Abantu ntibabyemere ariko nyuma baza kubyemera. Baje kubyemera aho barwaniye rero kuva barwaniye kugeza uyu munsi. Yego. Ababirigi bamaze gutakaza abasirikare. Ngo n'amazina yabo yabonetse none. Ikintu gitangaje umubare bavuga uri hariya. Abamaze gupfa barutumwa ruri hariya. Yego. Ukibaza ese noneho bagezeyo barabyara nk'aba basirikare baje babaye nk'abanyafurika y'epfo batwise. Sinzi niba barabyariye hariya ariko n'uwo babyariye hariya ngira ngo yaba afite igisano n'ububirigi yawe mu Bubiligi. Rero kigaragara hariya hamaze gupfa kugeza uyu munsi ku manywa. Yego. Amakuru nari mfite hamaze gupfa abasirikare b'Ababiligi 8. Noneho reka tureke kuyinjiramo tutaravuga ingingo. Reka tugende. Abantu tubwira abantu ingingo tugiye kugenderaho. Hari andi makuru ku Babiligi bishwe n'intare muri Warikare. Ingingo ya kabiri turareba intare zatangiye nivuga intare bumve intare zasarambwe. Yego. Ariko zarahuye n'amadubu. Zahuye n'amadubu ubu ntibyoroshye. Intare n'idubu iyo bihuye icyo bibyara. Ubwo abahanga mu bushakashatsi bazadufashe batumenyere icyo bibyara iyo bihuye. Yego. Ubu ngubu Tshisekedi ahanganye n'intare n'amadubu. Imwe idubu iraturuka hariya, intare igaturuka hariya. Tshisekedi ubwoba bwamurenze. Ubwo rero intare zatangiye guhanura indege za drone za FARDC izihanura amavoka muri Warikare. Kuvuga amadrone hariya muri Warikare arimo arahanuka nk'uko avoka zihanuka mu karagera mu kirere kakagwa n'akandi kageraho kakagwa cyane.
ubwo rero ingingo ya gatatu abarundi baba barimo kurasa kuri M23 mu kibaya cya Rusizi bari i Burundi mu gihe Wazalendo yazengereje abaturage muri icyo kibaya. Shakamba Wazalendo iri hari imeze nabi, ntabwo imeze nabi irwana kuko yaje ivuga ngo izaza kurwana, yego, ahubwo imeze nabi yambura abaturage. Turaza kubyumva, dufite ubuhamya bw'abaturage. Noneho n'abarundi nabo turaza kuvuga ibyabo muri iyi ngingo. Hanyuma ingingo ya kane, intare za Sarambwe n'intare z'Umurenge, ni uko tuzita intare ariko ni amadubu n'amadubu y'Umurenge, zakuye imitima ya FARDC na Mayimayi mu Minembwe. Ubu ntibakihakandagira ngo ntabwo bakihahingutse izuba. Noneho ingingo ya gatanu, M23 yatangaje igishobora kwica amasezerano yagiranye na SADC Igoma. Reka dukomeze noneho dutangire amakuru yacu, duhere hariya ku makuru y'Iwarikare kuri za Sumbirigi. Bakabirigi bakubitwa kuri yasabaho. Rero nibyo twatangiye tuvuga, ababirigi hariya hamaze kugwa ababirigi bagera ku 8 kugeza kuri uyu munsi batangiye kurwana. Ariko muri abo 8 hiyongeraho n'undi wa 9 umwe twavuze wafashwe. Uramwibuka bamufashe ari muzima yarashwe mu itako. Aba rero muri abo 8 amazina yabo amaze kujya hanze mu Shakamba. Yego. Ndetse muri bo harimo n'umuriyetena. Vuba tuzabona n'igisekuru cyabo. Mbere bapfuye umuwaro cyangwa umufurama. Ubu rero twitegure niba hazaza umwami, niba hazaza nde. Umwami ntiyaza. Niba hazaza umwami kunegosiya akaza Igoma, sinzi uzaza. Reka dutegereze, gusa icyo nzi cyo ni kimwe. Yego. Ni ugushuka buriya nyine hagati ibi birabyara konfuri hagati y'abawaro n'abafurama. Yego. Ko nihaba hapfuye umuwaro, abafurama barakora imyigaragambyo. Yego. Nihaba hapfuye umufurama, abawaro nabo barajya kwihorera mu bafurama, muri bagenzi babo mu bawaro. Gutyo nuko. So muri aba rero bamaze gupfa ngo harimo Lieutenant Colonel. Lieutenant. Harimo babiri ntaramenya ranka zabo. Muri batatu namenye harimo witwa Lucas. Lucas ni Luka. Yego. Harimo witwa Gabriel. Noneho abo ngabo nta ranka abo ndabona, ariko hari na Lieutenant witwa Liam. Aba ngaba rero bari mu bakubiswe n'intare za Sarambwe. Kuba harimo umufisiye gusa birahagije. Yego. Ubwo abandi 8 turacyashaka amazina yabo. Aba rero nibo bapfundikira uriya mubare w'8 bamaze kugwa hariya muri Warikare yonyine. Noneho hakaba harimo n'undi umwe wafashwe, ariko afatwa yarashwe mu nyonga y'itako. Ya ndege rero yaje ikajya Bujumbura ikajya he nizitware n'iyi mirambo yayo. Iyi ndege rero harya nagwa urupapuro rugaragaza ingendo yakoze. Numva nararubonyeho. Uzagenda ureba ahantu haciye uturongo dutukura, niyo masaha yagiye igera Kindu, igera Bujumbura, igera Kinshasa. Ndabona ko yahakoze ingendo cyane. Birumvikana. Kabiri ryaranzariye mu myaka. Ntabwo biza kuborohera abantu b'umvise ababirigi bagize ubwoba bati noneho birakomeye bw'umubirigi yaje. Bakitiranya uruhu rwera bakarwitiranya n'ubuhanga mu kurasa. Yego. Ariko ntabwo ariko bimeze. Hari umuntu uherutse gutanga ubutumwa muri komanteri. Yego. Ati ntimutinye Kabirigi,
ati ubusanzwe ababiligi batinya intambara, ati muhumure ni abanyabwoba, ati buriya abantu basanzwe bagira amahane barwana ubundi amasaha ni barwana ngo ni abaromaniya n'abarusiya nibo barwanyi. naho ngo ababiligi bo rwose iyo bamaze gupfa babiri bafata indege bagahunga. none hapfuye 8, sinzi niba bari bwige cyangwa bari bwiyahure. wari karese ikibuga cy'indege bazagikure ko bakagifite bazajya Kindu, Masunzu araza akabafata kuva wari kare kugera Kindu nabwo ko ari urugendo. byoroshye. nahoze numva ngo sinzi n'ahantu bashaka kugira bati bari bashaka kurimbura ikiraro ngo kizabuze intare gukomeza zigana Warikare. zigana Warikare nako zigana Ikisangani. ni umugezi wa Copo. ubwo ni aho ngaho rwose. baranaharashe. ni hamwe bari barashe cyagiye. ntabwo ari cyo barashe. ikiraro cya Copo ni ikiraro kinini cyane. ubwo ni icyo ngicyo bashaka kwinjira muri Kisangani. rero si ubwa mbere bahora bakora ayo mabi iyo barimo barwana. ariko nanone kurimbura ikiraro ni nko kureba igiti cyaguhaza kuko urumva ikiraro ni cya bose. ushobora kucyambukiraho nk'uko n'undi uwo ari we wese yacyambukiraho. abantu se barasa ibiryo ngo depo y'ibiryo ngo abaturage batabirya. kurasa depo y'ibiryo. yagize minisitiri akajya kuri televiziyo no mu nama minisitiri ngo yarashe indege. yarashe indege yarashe ibiryo. yarashe ibiryo rwose. ariko amakuru namenye ngo ko yari urwitwazo kugira babone icyo baheraho bongera kugaba ibitero. kugira bitwaze ko ngo hari indege ya M23 y'intare za Sarambwe. barashe bavuga ko ngo intare za Sarambwe zirimo zongera imbaraga nazo ziri kubagabaho ibitero. ariko ubonye ko biranze bahombye na Kabirigi bimurangiranye. ngira ngo niba nta kindi cyababa Kabirigi. dukomeze tujye ku yindi ngingo. ariko Sumbirigi zirashize pe. baraza gushira kuko abo ngabo ni kugeza uyu munsi bivuze ngo n'iri joro n'ejo n'iminsi ikurikiyeho nabo bashobora kuba ibindi. uzi kugira imiryango y'abazungu 8 rire ni ikibazo. kuba hariya kiraza kuba ikindi kindi. birajya biturikira i Buruseli. ni ukurasira Warikare bigaturikira i Buruseli. harya umwami wabo yitwa ninde? ni Filipo ninde? buriya rero kubera uburyo ki ntakunze uburyo babutubaniye. usibye wacagaguye Kongo wagize igihugu kuriya. abandi bose sinjya mbitaho. usibye Leopold abandi bose sinjya mbitaho. twirebera uburyo ki amavoka y'ibyuma ari kumanuka mu mashyamba. reka tujye kuri iriya ngingo. ingingo ya kabiri. intare za Sarambwe zatangiye guhanura drone za FRDC zihanura avoka hariya muri Warikare. ibyo bintu bimeze bite? izo avoka zikoze mu byuma. ejo bundi twavugaga ko bamaze kwesitara. bamaze kwesitara ibyuma bihanura amadrone. rero umva bari gukozaho sisiteme bazanye ngo irarenze cyane. Kabirigi ari kuyireba akayibura. bari gukozaho bikamanuka. hari inkuru mfite hano imbere yanjye ivuga ngo M23 M23 cyangwa intare za Sarambwe atangiye guhanura drone ikoresheje electronic warfare jamming system
muri Walikale. Yego. Ati nababwiye mbere yuko ntangaza inkuru mbanza gukusanya amakuru yose yimbitse nitonze nta guhubuka. Ku babizi n'abakurikirana intambara iri muri Kongo aho mama 23 zasarambwe hose zagiye zifata nta drone cyangwa se uko yizikiharasa kubera systeme bahashyize. Urugero rworoshye, nta drone cyangwa se uko byari byagera byongera kurasa Bukavu cyangwa Goma ndetse na Bunagana n'ibindi bice byinshi igenzura, kubera ko iyo izo drone zije bazisenyera mu kirere. Ahantu hari haragoye mama 23 gushyira systeme yabo y'ubwirinzi buhanura drone n'indege ni muri Walikale. Impamvu Walikale yabagoye ni ukubera ko ari ahantu hari amashyamba menshi cyane kandi network zaho nazo zikaba ari nkeya. Amakuru twakiriye nuko ubu intare za Sarambwe ubwirinzi bwazo bwamaze kuba installed successful. Kuva aka kanya nta drone cyangwa indege izongera kurasa Walikale. Izabigerageza bazayihanura kubera iyo systeme ya electronic warfare jamming system. Ushobora kwibaza ngo systeme ikora ite? Iyi systeme bamaze gushyira Walikale bita electronic warfare jamming system ikoresha electromagnetic energy mu gutahura no kwinjirira radari zikoresha drone, maze bikorohera uyirasa kuyitahura akaba yanayirasa byoroshye. Nkuko Bunagana, Bukavu, Goma, Rubaya, Kicanga ndetse n'ahandi hose bitagishoboka ko drone cyangwa indege zaharasa, niko na Walikale nta drone cyangwa indege zizongera kuharasa. Intare bravo. Uko byifashe nuko bimeze ikirere kiradadiye. Yego. Ahangaha se urabona noneho batazongera ibyo kwigamba imiringa bitarangiriye aha, kuvuga umubiri igihe arasubira ku ishuri cyangwa sezeri. Yego. Ko buriya dufite ingeso yo kumva ko wenda umuzungu abaza ubwenge burenze ubw'abandi, ariko buriya bwo bwamuyobeye pe. Yahuye n'intare umwami w'ishyamba biramuyobera. Yego. Ubundi wasanga intare mu ishyamba. Rero ikiriho agomba gusubira ku ishuri cyangwa agasubira iwabo agasezera. Wowe no gusubira iwabo akajya kuvurwa yahamuka uwarokoze. Ntitwakubwiye inkuru, ntitwazivuze ko muri Romania babacancura benshi ubu bari mu bitaro bari kuvurwa. Barahamutse. Na Sadek yarabitangaje muri Afurika y'Epfo ngo babagiye muri Nuza aho babavurira ibyihungabana. Yego. Benshi batashye noneho muri Nuza ho Malawi niyo yabivuze ngo benshi bamwe za nkomere n'abandi barwaye, abenshi bagiye basanga ikindi barwaye n'ibikomere byo ku mutima cyane, kuko bose ngo abenshi bafite imivuduko y'amaraso kandi bagiye ntayo bafite. Ni ibibazo by'ibyababayeho hariya, bahise birwarira imivuduko n'ibindi. Yego. Reka tujye ku yindi ngingo. Abarundi. Yego. Abarundi ngo baba barimo kurasira hakurya y'amazi. Uvuga uti byabaye, hajya waravuze ngo inuza niba ari turabyita kugira utera, turabyita kwikururira ibyago. Yego. Ni umukino bajya bakina ngo shida njo. Kwa kundi bakina bameze nk'abarembuza. Ngo ni shida njo nyine ngo ibyago ngwino. Yego.
hari n'undi muntu uherutse wigeze atanga urugero ngo iyo uba muri nyakatsi wirinda gukinisha umuriro. iyo ukinishije inkongi iragufata. Aba nabo rero ngo baherutse kubigerageza, ndumva ari n'ejo cyangwa ejo bundi hashize, n'ejo ariko barabigerageje bararasa. Intare zirabareba ziti ntabwo muzi ibyo mukina nazo, ariko bavuye za Gicanga baraswa bageze hariya baracyashaka kurasa. Wabihuza n'amagambo wa mugabo ngo ni ntuza niba ari ngo ni umuvugizi yavuze wabo umwe wabo ngo bahagaze neza imbere y'intare, ukabona ko barashaka kwikururira umuriro kandi kugira bavuge ngo ya jambo yavuze ngo barashaka kudutera, kugira bahite bavuga ngo ni u Rwanda kandi ntaho ruhuriye na ziriya ntare. kera barasaga bahagaze muri Kongo, none basigaye barasa bahagaze n'undi barasa muri Kongo. Ni ikimenyetso cyo gutsindwa. Ubundi urabizi, ariko hari n'ikindi biganishaho buriya. Hari umuntu ngo bafashe baragundagurana, washyizwe hasi arahamagara ngo mudukize namwica, utabare nta munogonora. N'aba rero kuvanwa muri Masisi ukagezwa ku mupaka wawe, warangiza ugakomeza gushaka gukinisha ibituri, kuzi neza kuba muri nyakatsi ni ibibazo bikomeye, kuko barabigerageje. Abandi bavuga ati tube tubaretse tunamenye icyo bashaka, tubanze tumenye, kuko urumva amakuru baba bayafite ko bashaka ngo babarase, bavuge bati ejo tubivuga ngo baravuze ngo bazadutera, twaravuze ngo amakuru arahari, none reba birengagije ibyo bavuze. Baragira ngo babone ibirego. Wasanga na Kabirigi yabwiye ati mubategere muri ibyo bintu. Ariko nibamara kumva ko ba Kabirigi 8 ba Rukasi n'abandi bagiye, menya barahindura imvugo. Ariko nabo bafite abandi ba Kabirigi hariya ngo babafasha. Nibo babashuka. Hariho ngo bahimiye hari iwabo, bageze muri Afurika bagabana ibice, bamwe berekeza Warikare, abandi baguma Bujumbura. Tukivuga kuri ibi bintu byabo kwisubiraho ku ijambo, gukora ibintu, gukinisha umuriro uri muri nyakatsi, mbabarira nkumvishira ijwi, ngira ngo uherutse kumva umugabo avuga ngo amoko, ngo abatutsi n'abahutu n'ibiki ngo ntibyabagaho i Burundi, ngo byazanwe n'abanyarwanda. Ariko yongeye isubiyeho, yavuze ko byaturutse iwabo. Niho nshaka kukumvisha, niho kubyemeza, niho nshaka kukumvisha. Kare hari amakuru nakoze nsezeranya abantu ko ndi bubibashyiriremo, ariko reka mbikumvishe nabo babyumve, kugira bumve uyu mugabo ukuntu yisubiraho ku ijambo. Nta n'umunsi ashobora kuvuga ijambo mu gitondo, nimugoroba yavuga irindi akavuga ibivuguruza ibyo yavuze mu gitondo. Ararwanda atsinzwe, nubwo natsinzwe ni mu bibazo. Reka nikumvishe. Abatwa bategerezwa kuba mu Barundi babe cyo kimwe, kuko abatwa baribagirwa neza, baba hariya mu batwa cya kintu kidafunditse sizohagarara, kuko abatwa nabo nyine barimo imiryango. Hajya muri aziyo byavuye umubirigi yaje gutwara Burundi, iwabo hari abawaro n'abafurama. Ndakubwiye yuko ugiye mu bafurama ugahirahira ukavuga ifaransa ntibakumva, ugiye uri umufurama ukaza kuvuga ikinerande mu bawaro ntibakumva namba. Nyuma leta biri burya mu Bubirigi, hajya mu Buruseli ni eta federe, umwe aserukira inyungu z'abafurama, uwundi aserukira inyungu z'abawaro. Baca babiterura mu Burundi
bacavuga ngo tugire abahutu n'abatutsi ngo kugira babe nk'abafarama n'abawara arabinzana hanyuma rero kubera babona ubwoko bubiri abafarama n'abawaro abatwa batabitwa ko batabaho nicyo gituma bakumiriwe 100% ngira ngo nk'amajana 2%. ngira ngo urabyumvise none ko abamugemurira bavuze noneho ntabwo bamwambura ingemu ntabwo kubera ko bahuriye mu mafuti nagera mu mafuti avuga ati mwihangane ndumva yavuze ba parebe iki kintu cyansekeje nibaza ukuntu ejo bundi yavuze akavuga u Rwanda abanyarwanda none yarabivugiye ati n'ababirigi babibazaniye ngira ngo twe tumaze kuvuga ibyaba bavandimwe bacu w'i Burundi bari gukinisha umuriro bari bicaye muri nyakatsi yego ariko bwana Sentama nkundire unjyane n'ubundi muri iyi plene cyangwa muri iki kibaya cya Rusizi cya Ruzizi yego ko n'ubundi niho ibyo bindi biri gukorerwa twumve amabi ya Wazalendo bamaze abaturage barimo kubogoza Abazalendo baza hariya baje hariya ngo baje kurwana ariko ngo ntibarwana birirwa bambura abaturage mushakamba hari ndetse n'ababivuza bishyira mu kinyabupfura gike we ntabwo ijwi rye ntiburishyireho yego ndabyirinda uza kurikenera biri mu rurimi rw'igiswahili ngira ngo nawe uramufite kuko niwe wamungejejeho uwo nguwo ariko reka turebe aya mazina kugejejeho aho abaturage batabaza bahariya ni mu ruvungi ni hariya mu kibaya cya Rusizi ubwo rero niho baje aho kugira ngo bajye kurwana birirwa mu bambura abantu amatelefone hari amasaha umuntu adashobora gusohoka ngo ajye hanze bajya ku muhanda n'agatelefone bakagakwambura wagira ute waba ufite amafaranga bakayakwambura waba ufite inkoko bakayitwara icyo ufite cyose bakakikwambura nuko babayeho ngo wagira ngo gahunda yabo ntabwo ari kurwana ahubwo ni gukinisha abaturage reka twumve jambo ndani ya kamati kuna wasanii watu wote wako ndani ya kamati hii. Ni vya huzuni sana kuona gisi watu wanaishi hapa mnivo ya vikundi krema. Abari muri komite uyu wasanga ari umuyobozi irijwi yego umuyobozi atabari muri komite ndabasuhuje ati biteye akababaro biteye agahinda cyane kubona uko abantu babayeho hano muri Ruvungi. Wazalendo yetu yenye wako hapa Ruvungi tunaona wizi naendelea zaidi na gisi alikokuwa. Hatujui tutaishi aje, hatujui kama ni vita walikia kupigana, hatujui kama tulikiangaliana kumacho, hatujui tuviamue namna gani. Ati Abazalendo uko babayeho hano muri Ruvungi ntabwo tuzi ntabwo tubyumva ntabwo twamenya uko tubivuga. Ati ubujura ubwambuzi bwariyongereye kurenza uko byari binameze mbere. Rero ati ntabwo tuzi uko twabifata, ntabwo tuzi uko twabivuga, ntabwo tuzi uburyo tuzabaho rwose. Nchi ya Kongo kama ile ujeni kusema tuli ya kwanza kama Wazalendo itakia kwa riski wabatie katikati bata wakamata mateka na vishaanzaonekana vike wanapenda navo franga vishaanzaonekana. Ati Wazalendo kubera gukunda amafaranga uko birimo kugaragara baraje kubafata amateka. Ntabwo tuzi niba baraje kurwana ariko iyo barebye ubona bataraje kurwana. Ati ikigaragara baje kwishakira amafaranga ubu rero bagiye gufata amateka. Ubwo urumva babafata n'intare za Sarama birumvikana.
reka akomeza bisobanura n'amadugu reka akomeza bisobanura wumve ziko zinatambala huko Mamikenge siyo wapi huko Maminengo huko lakini hii kalmema yenyewe wanakamata mnivo ya plane banashindwa kwanza kuavance kidogo basukume kwanza adui kwanza waoneshe kwanza nguvu kidogo kwenye nashimamia nabo bakubwa wanajigamba kama tushapungula na sisi tunakimbiza Kamanyola bana wakilia mwezi ya kulipisha tu mafranga bakuone na telefone usiku iende ma 19h simu iende ati ukuntu tubona intare zirimo ziba kinagiza za Mikenke n'ahandi naho abandi ahangaha Ruhungi baje kwiyibira kwambura bakubona usohotse saa 12 z'umugoroba telefone bakajyane bakwambure ukuntu bigaragara aho kugira ngo bagende wenda barwane Kamanyora bazavuge bati natwe twabigije igihe kimwe tubavana Kamanyora turabirukana ubu ngubu ikiriho mugabo nabafashe mateko vitasumbua watu na watu watasema kumbe na bazalendo wangeacheka vile basikuye ati ibi bizagora abantu n'abantu bazagira bavuga bati yaba bazalendo bataranje birorera iko nafika ma 19h bado hakuna tena kutoka tena mkartimu ufike kubarabara 19h 18h30 ati birimo biragera saa moya z'umugoroba saa 12 n'igice abantu ntibashobore kuba yasohoka mbagere no ku muhanda uko naikala ku rupangu bakufate kwa sendeta telefone na kwa masasi ati uricara iwawe mu rugo mu rupangu bakagusangamo mu gipangu bakwaka telefone bakwambura telefone kugeza n'ubwo barasa amasasu mama we inchi wapi kati bado wanasikia sawa ni muroho tu iki gihugu simbizi abantu kujya barira ku mutima w'imbere pia njo muganga urumo mwenye balize au Jade jana naye wanamfika kwake wanapiga masasi telefone inaenda kana franga zikaenda ati muganga baramujyanye ati ejo hashize uwitwa Jade nawe bamusanga mu rugo barasa amasasu telefone n'amafaranga baratwara kisha mnasema bazalendo wataokoa kisha na vile mwarangiza ngo bazalendo ngo bazarokora igihugu bazarwana ku gihugu ingawa kwa wanaendelea tunakuzunguruka wako wanawazunguruka watakia watia katikati ati dore intare zirimo zirabazenguruka zibakurira hagati hawakuponyoka labda Tanzania ndio kwenye atakimbilia ati nuzarokoka zareba hazi azarungi ngiryo mushakamba ko ni mu Rumungi agezaho bagibwa inama n'abasivili ni mu Rumungi abitwaje intwaro bagisekeze bagezaho barutwa ingamba zo kurwana bazirushwa n'abaturage ntabwo ari ikintu cyo gukinishwa yego nakomeye bavugiye mu kwambura bambura telefone barambura bakinjira no mu ngo bambura amafaranga n'ibindi arega ari icyo bashoboye no kwiba no kwica inzirakarengane nta kindi yego ibyabo no kwiba no kwica inzirakarengane nta kizima kirimo cyane ko benshi abari n'interahamwe zikiri hariya rega tutari n'abanyekongo bafite icyo barwanira yego gusa ibi biratuma nanone habaho abaturage n'abandi bakomeza kujya ku ruhande rw'ababazaniye amahoro kurusha abari kubabuza amahoro Mushakamba kare navuganye n'umuntu uri muri kariya gace yambwiye ati
kuba wazarendo bambura gutya nibo basigaye mu kibuga bonyine. FARDC zanze kurwana ubu zirimo zirashakisha ukuntu zakwisangira intare za Sarambwe. Numva rero wazarendo ntabwo ari uzasigara ahanganye n'intare za Sarambwe. Abo bari hamwe b'abakongomani barimo barigira mu ntare za Sarambwe. Ab'abazungu bagiye bacuretse imitwe bubitse imitwe n'abandi babonye ko ejo basinye basinya kugenda. Yego, abagabo basigaye basaba n'uruhushya n'ubwo kujya kwihagarika. ubu babahaye umwanya ngo bidagadure. ariko wibuke imyanzuro twari tuvuzeho bavuga ngo under the supervision. Ku bugenzuzi ni ukuvuga barabagenzura ntabwo bapfa kugenda bagenda. Birumvikana n'ibyawe. Kandi hariya rero bagerageje ibyo bagerageje byose mushakamba kugira ngo bagerageje bashakaga no kunyura i Burundi. Ngo bashatse kunyura i Burundi barababwira ati baza gusanga kunyura i Burundi harimo umutego runaka. Barabangira. Hariya babuze byose arega. Noneho babatega ko bagomba gusana ikibuga cy'indege cya Goma akaba aricyo bakoresha bagaruka hariya bajya iwabo. Ni ukuvuga rero ntawe uzagenda adafata. Ariko uzi ko biriya habaye inama zigera kuri 5 za SADC. Birumvikana ntabwo inama buriya munsi ngo basinye. Kugera kuri biriya kubaho ya troika yabo. Kugera kuri oya nta nubwo ari na troika yabo yonyine. Nshaka kubwira izo nama 5. Yego. Iya troika ya mbere yabanje. Yego. Iya kabiri ya SADC yose. Yego. Iya gatatu ni ya troika yemeje uyu mwanya ko yemeje ko bakura imwe ya Samiya na Nuza yemeje ko bagomba kuva hariya yo kuri 13 z'uku kwa gatatu. Inama ya kane ni ya bakuru b'ingabo ba SADC. Ubwiya gatanu ni yabereye i Goma. Yego. Bayobotse nka. Iriya ariyo gushyiraho umutemeri ntabwo ushobora gushyira ibintu nk'umutemeri wabitangiye ako kanya mushakamba. Intambo zo wayitangiye ryari. Nkundi yambwire n'abantu. Kugira rero izo nama uvuge 5 zirashoboka ndetse unarebye neza zishobora no kureka. Nkundi yambwire abantu barimo kubizanamo propaganda zabo. Yego. Ngo byabaye ngo Kisekedi bishaka. Yego. Iyo ababishaka hari kugaragaramo umusirikare we. Ariko reka mbaze mushaka. Kisekedi yabishaka bariya abagabo nibo bari bamuhagazeho bamurwanirira. Yabishaka noneho akemera ko bajya kuganira n'umuntu yanze kwicarana nawe ngo baganire. Ntibishoboka. Ntabwo bishoboka. Abakandi kandi abantu batazi. Buriya biriya bintu byabaye kubera imbaraga z'intare za Sarambwe. Abantu nabo bari gutekereza urugendo bakoze rwabagejeje i Goma. Bavuye mu bambiro bavuye bavuye mu bihugu byabo. Mu bihugu byabo bari abajenerali. Bavuye mu bihugu byabo batega indege bagusha i Kigali bakoresha n'amafaranga y'igihugu ku kibuga cy'indege. Bishoboka ko ari nabo bishyuye ni nabo bishyura fagitire ya Serena. Indege imodoka zirabatwara zibavana Gisenyi Ruhengeri. Uvuga mushakamba kugeza i Rubavu. Burya umugani ugana kariho. Kandi burya abantu bazanye umugani ukubiyemo ubuhanga bwinshi buhambaye. Uvuga ubabaye ni ubanduruye. Yego. Hari uravuga ko ari nde wabanzuruye. Ni SADC. Akoze cyane. Oya ni umugani nubwo urimo amagambo akomeye ariko baguje bawumva. Yego. Nyine umupfu ni uherera hanuka. Yego. Ikisobanuye n'usuko ureba abantu bapfushije. Yego. Ahubwo n'uwatsinzwe. Niwe wemera guseba. Niwe wemera guseba, niwe wemera rwa rugendo rw'ikimwaro. Cyangwa ku
rumwe warwise ejo ndabemeye simuranyemeje basaza ruriya rwundi ndabubashye rero ni ibintu kugira ngo generali ave muri Afurika y'Epfo agera i Kigali afata imodoka imumanure imugeze i Rubavu abanza agende nagera no kwa Nyirangarama abanza ahagarara banze afate n'akantu uza ko korera n'akazi kugira ngo generali ave muri Malawi umuntu yansekeje ati noneho ba generali barimo barasaritinga Lieutenant Colonel Wiringoma bamwise ngo ni afande kwikiri afande kwikiri nabonye ukuntu barimo barwana bamwifotozaho nizere ko Kinshasa hari ukuntu yajyaga izana utuntu two kwigirisha utuntu utamenya umunsi wawe na Tshisekedi nawe ni kuri bazarwana yifotoza kuri Wiringoma umva we ntuzi ko ukunda amafoto kubi ntuzi ko akunda amafoto hari ukuntu Kinshasa yajyaga igabanya amagrade ngo abasirikare bahawe n'iza Sarambwe ntibashake kuyemera Makenga bakavuga ngo aracyari koroneri ejo bundi bya Mungu bavuga ngo ni koroneri ariko niba mu nyandiko za Sadeke wabonye handitsemo ko ari general major na brigadier general hari ikindi cyo kurenzaho se nta kindi ahubwo nibubahwe gusa cyane twikomereze ubwo tugiye ku ngingo ya kangahe ku madubu n'intare ya kane intare za Sarambwe n'amadubu y'umurenge zakuye imitima ya FARDC na Mayimayi muri Minembwe bimeze bite Bwana Sentama mu minsi yashize vuba ejo n'ejo bundi hashize hakomeje kugaragara amafoto n'amavideo yego General Sematama yagiye mu Minembwe bari kumubyinira igisirimba ariko Mushakamba abantu bari basanzwe bazi ko ari muri Minembwe yego ku buryo Minembwe ni ngari ngira ngo nk'ubu wenda urugero dufate urugero ejo bundi haba inama mu mujyi wa Goma yego General Makenga ntihagaragaye ahubwo agaragara yagiye gusura abantu bafunze mu yagereza nako ibitaro abasirikare bari kuvugwa uravuga nama mu kibuga cy'umupira Stade Berlin na hariya rero ni Minembwe abari yibereye mu mahedikota cyane ko batarestara ibijyanye n'ubwirinzi bwo mu kirere yego ariko hari yego Minembwe yabohowe ari muri Minembwe ariko yarataraza kwigaragariza abaturage yego ariko muri uwo muhango wo kwigaragariza abaturage generali w'amadubu yari ari kumwe na koroneri w'intare baratuzanyije n'amafoto yagaragaye baseka bishimye yego koroneri w'intare w'indwanyi cyane koroneri w'intare ntabwo uravuga koroneri w'intare ariko intare zigira koroneri benshi turaje tuvuga izina rye yego uyoboye operasiyo muri biriya bice yego ni koroneri Gakufe yitwa Gakufe ndizihiwe yego uriya mugabo rero yahoze ayobora polisi Kicanga mu bice bya Kicanga muri polisi y'igihugu ya Kongo aza kuvamo arigendera yigira ajya hirya hariya Gicanzu na Runyoni Bunagana ku buryo leta yamubitse inshuro nyinshi ko yamwishe bamubika asohora amajwi y'abanyamuntu yagiye yasohora kesi cyane mbese ubu bari barabitse Makenga na Wiringoma bariya barabazimu
ariko ikinyoma nikigende kirigaragaza ikinyoma ari ikinyoma mushakamba. aya madubu rero usibye uriya muhango abaturage bababyiniye igisirimba pe amavideo arahari ngira ngo wabibonye irimo abantu b'ababyeyi babyina cyane turanayafite abayashaka ubwo nyine bace ni box baze kuza rwose tubaheho barebe. ariko ikidasanzwe kindi cyabayeho bwana Sentama yego nuko guhura kw'amadubu n'intare bakanaza kwigaragaza ku biro bya komine Minembwe abaturage bagasabana n'abaturage uwo munsi gatanyama zose n'abarundi n'abazifasha bose bagiye mu myobo mu mashyamba kwihisha baravuze ati noneho turashize ubwo aba baje bagahura nabo azamuka ajyayo abo mu Kagara bakazi Akagara k'akazu k'abashaje batashoboye kugira ariko ubu kabaye akabanukira abandi. Akagara ubundi kari ako ngako wavugaga nta kera mbese ni nka kuriya tanga urugero ni nk'uko mu Rwanda iyo bavugaga interahamwe yego mvaga ari abantu bafite gahunda nziza bakorera hamwe bashyira hamwe intego ari imwe bakayirangiriza rimwe kandi bakayuzuza bakayipfundikira ariko nyuma biza gukoreshwa nabi iryo zina ku buryo umuntu wakwita interahamwe uyu munsi ntabwo mwarebana neza. bariya rero nabo bafashe izina ry'Akagara hari ako kazi k'abantu bakuze bashobora gukemura ibibazo bakarangiza ibibazo mbese bagakiranura abantu bakagira bati ariko noneho bariya nabo baza gufata ijambo Akagara biba ni abanyamurenge banga bene wabo bita ibigarasha ni ibigarasha by'abanyamurenge. ubwo rero Akagara barimo bavuga ngo ntabwo Senatama azohagera kuko ntabwo azohagera. yego ariko noneho babonye bagiye babona arahakandagiye arahageze nabo ntibajye mu mashyamba mu myobo. byahamuye rero ababarwanya kuva icyo gihe bahagera nta gitero kirongera kugabwa ku baturage kandi uzi ko buri munsi batasibaga ejo amahoro ejo bundi hashize nuko n'uyu munsi nuko yego barazi ko bibeshye bose byaba byabarangirana. yego hano rero hari umuntu uvuze kuri ba babirigi ntaye andi makuru. yego ababirigi barashiraho bukera ndabona barimo kugwa nk'udushwiriri. avuga udushwiriri ni duki uko byagenda kose byumvikana ko ari udushwiriri. ati uzi ko barushwa ubwenge n'abameriseneri barushwa ubwenge na ba bacacu. mu 23 ikubisa mbushi abasirikare b'ababirigi 3 barimo Lieutenant Liam, Sergeant Gabriel na Sergeant Lucas. urumva rero babagabo amaranka yabo aramenyekanye. yego yego byiza cyane twikomereze tugere ku musozo w'inkuru. tujye ku ngingo isoza. yego ingingo iheruka rero M23 yatangaje igishobora kwica amasezerano yagiranye na SADC Goma. Umushakamba duciri ku mayange. nta kindi gishobora kubyica ni ibitero bya FARDC kuri bo hari Goma. yego ariko kuri icyo kintu
aba nabo kuko bakeneye gutaha bahise bakomakoma bati muhumure tugiye kubabwira bahagarika ibitero ntibazongera kubarasa. yego kuko barababwiye bati mutabona dusinya amasezerano atari ko turamutse dutewe n'aba bantu mwahoze mukorana tuzi neza ko munasanzwe munabanye neza. ibi byose twabirangiza. ibi byose mwahinduka imbohe ubuziraherezo. ubwo rero ni icyo ngicyo ni ukuvuga ngo gasopi iriho ni uko bagomba guhirahira ko hari agatero kagana mu bice bitekanye. yego higiyeho ni ukukomeza guhondagurirwayo bucece, ni ukumanuka mu ishyamba rya Walikale bakerekeza Maniema bakerekeza Kindu. nabonye ahantu hose za Maniema bari gushyiraho ngo haje abayobozi bashya ba gisirikare. ubwoba bwabishe. mushakamba twagana ku musozo. yego twagana ku musozo, ariko mbere y'uko tugana ku musozo buriya Goma ntiyagiraga umuriro. nta muriro yagiraga burya n'u Rwanda rwawe nayicaniraga. n'ubundi bacana ubuyobozi bushya rero bwashyizeho gahunda yo kongera umuriro, ngira ngo urabona iyo video nkweretse. iriya video imaze iminsi nk'ibiri. yego twigeze tuyivugaho nubwo tutayitinzeho. yego iriya rero ni gahunda yo kongera ingufu z'amashanyarazi muri uriya mujyi wa Goma no mu nkengero zawo. Abanyegoma bashonje bahishiwe. yego hagati aho hari kuko hariya habaye amacakubiri igihe kirekire. hari abakongomani b'umutima mwiza bashinze umuryango witwa Amani Petu. yego Amani Petu ni umuryango wigisha hari abazita za kominote wigisha abakongomani bahariya mu kubana mu mahoro. ubwo ni ubumwe n'ubwiyunge. ni nk'ubumwe n'ubwiyunge. umuryango rero ukaba bawutangije uyu munsi Goma bakora sarongo. yego bakwita nk'umuganda. ubwo bakaba bayitangije uyu munsi, umuryango bawutangije uyu munsi muri iyo sarongo barabisobanura, ariko ngira ngo perezida wayo turaziranye, ngira ngo rimwe tuzamutumire tuganire nawe. yego tuzamutumire tuganire nawe atugezeho imvo n'imvano n'intego zabo n'icyo bagamije muri Amani Petu. Amani Petu, gahunda ya Amani Petu ni ukuvuga ngo amahoro iwacu. yego nicyo bisobanuye. reka noneho nanamusuhuze Dr. Desire. yego Dr. Desire turamushuje cyane, bafite gahunda nziza. yego kandi reka bwana Sentama dusoza. yego twifatanye n'abavandimwe bacu b'abayisilamu. yego tubabwire tuti irayidi nziza, ati idirifitiri nziza. ushakamba hari umuntu twigeze kubana nabaga kuri 40. ntabwo ari umusilamu. yambwiraga ati buracya nkubitamo ya ngofero yanjye nita kavumba wari kavumba muceri. ni akagofero gato gato bambara kameze ukuntu kameze nk'akayungiro, kameze nka supanete, kagenda kagiramo imyanya. yego akagakubitamo n'ikanzu y'igitare. abantu bo mu biryogo barakazi. akajya kurya pirawu. ubwo rero ejo niba udafite iriya ngofero ni ukuyishaka. hari akantu cyangwa tugarukeho gato. yego abaturage b'i Goma bamaze imyaka itari mikeya barira idirifitiri i Rubavu. yego babujijwe gusari no kuyizihiza mu misigiti wabo no kuri stade. batinyaga ko babagira nk'ababaza rendo. ariko ejo i Goma rwose tuzabona amafoto n'amavideo.
buriya hariya rwose barahari cyane, barahari n'isake. Isake kera nagiragamo inshuti zanjye. Tuzahagera tuhasure, abantu bamenye ko gahunda ihari. Tuzabasura tugereyo, abo tuzadusanga inshuti tuzasanga zigihatuye. Baturindire rwose, baturindire nko mu kwezi kwa gatanu tuzaba tubagezeho rwose. Bazatugaye guhera ntibakatugaye gutinda rwose. Reka dusoze Mushakamba. Urakoze cyane Bwana Sentama. Reka dusoze, nyemera dusoze amakuru yacu. Yakoze dutinze ariko dusoze. Dushimira abadukurikiye. Yego. Tubashimire cyane kandi tubibutse ko abatarakanda subscribe bayikanda, kanda like, subscribe ikandwa rimwe, bakande like nayo ikandwa inshuro nyinshi, buri nkuru, bakande share ishobora gukandwa inshuro nyinshi bitewe n'umubare w'abantu bashaka gusangiza amakuru yacu. Ikindi batwandikire muri comments, batumenyeshe, baduhe ibyifuzo, ibitekerezo byabo. Turabakunda cyane. Twaganiraga ku ngingo zigera kuri 5 andi makuru ku Babirigi barimo kwicirwa hari Warikare ku mirongo y'urugamba. Babonye ko bamaze kugera kuri 8 bamaze gupfa, n'umwe wafashwe kwa mikono. Yego. Barebye nanone ingingo ivuga iti intare za Sarambwe zatangiye za FRDC n'izihanuravuka birimo kubera hariya muri Warikare. Bahagiyeho uburyo bw'ubwirinzi bwo kurinda ikirere cyaho. Ingingo ya 3, abarundi barimo kurasira hakurya y'amazi iwabo mu Burundi, barasa hakuno ikibaya cya Rusizi. Naho Wazalendo bamereye n'aba abaturage babambura muri ako gace. Ikindi, ingingo ya 4, intare za Sarambwe n'Amadubu bakuye imitima ya FRDC na Mayimayi muri Minembwe. Ubu ngubu ntibagitera, ntibakigaba ibitero, birirwa bagenda babundabunda. Ingingo dusorejeho ni uko M23 yatangaje igishobora kwica amasezerano yagiranye na SADC Igoma ejo hashize ku itariki ya 28. Yego. Turabashimiye. Ijoro rihire kuri twese. Ijoro rihire Mushakamba General Sentama. Mikoro ni yawe. Urakoze cyane Bwana Sentama. Bari badukurikiye turabashimiye. Mukomeze mugubwe neza. Uwiteka abahire.